Ashobora kuba ari impanuka yagize ntabwo abikoze abishaka aravuga ngo ni umuntu wiyahuye oya ntabwo yiyahuye niba ari wayoza akaruhukana nacyo ahise amanukana nacyo ntajya kubibabeshwa aho iwe n'uwe namuteye iyo rero namuteye ubundi ngo ntibigenze we yarabiheje umuntu basanzwe n'ubundi bakora igihe bageraga bagakoraho amasuku noneho yari ari kucyoza ahagaze noneho ahita amanukana nacyo bamuva hasi nyine ni ahantu ntabwo hasakaye ntabwo bavuga ngo nahagera biragenda gute wenda hari icyo kihari kiri mu mutangi we yamanutse direkite ahita akubita umutwe hasi agurira hariya ndabirangiza turamuterura tumuzana aho ngaho abaganga nibo baje batubwira ko byarangiye none se yari afashe kukiza bo nyine ni akantu kameze nk'isakaro bubatse uburyo bahasakaye noneho bagasigamo ikintu cy'ikirahure kibonerana hasi ku buryo iyo uri hasi ubona hejuru noneho we yari ari kuhakora isuku nyine bisanzwe noneho arangije sinzi ukuntu byagenze niba yanyereye niba yakandagiye nabi kihita kirogoka ahita yisanga hasi yes twajyaga tumubona bafite bari bato gurupe bakorana ni abakirina nyine bashinzwe isuku muri iyi nzu hejuru y'amabati aba ari hagiye ivumbi bavuga ngo nagenda akoreho ivumbi igihe nyine arimo yozaho ibintu basakaje bimeze nk'ibirahure akandagira kiraturika ahita amanuka ku rutare hasi nkaho yakoranaga bisa nkaho nta kampani keretse bosi wacu buriya niwe uzi kampani yacu ubwo twe twakora twese tumukorera dukorera bosi bisa nkaho ntabwo bisa nkaho nta bwishingizi twari bwahabwe ubwo tuba tumaze njyewe nk'ubona ari mamaza amezi atatu abandi bari bamaze amezi baje mbese yari yubatse yari umugabo yari umusore uhabona aho mpamvu